Byifashe gute ngo mbona byanze? Shamborenge bya mbese njye nabuze uko ngira, numiwe pe. None izuba ryo ryonyine. Ese umunsi wizeye ko urajya? Shambabagiye byankwamanye, njye byamagararanye, nabuze icyo nkora n'icyo ndeka. Ese abagabo ubu ngubu? Erega natwe tuba tubicara, baba bafite abagore babona uko nyine ari abagabo bari abashurashuzi. Umugore baba bafite undi utase abagore. ni uwuhe? Mbabarira, uzajya ubona mu bwoko gusa wambaye ngo Oya, ntabwo ari ubusashi wanjye, nta mugore unduta. Umva, ngufite story chéri. Ejo dore n'umucama nyine araza arandeba nyine ngo tutu bimeze, twavuga ati meze neza nyine. Arambwira ati ngaranshaka, turumvikana, turagera tugeze do, wallahi amafaranga narayamusubije gutya gutya. Nawe barurize nk'ukuntu wari waburaye nemeje urarekura. Shana naravuze ati akira do, yarangiza Reka, reka, ntibiba. No gupfa nari gupfa kuko biri sérieux. Shambabarira, hari ibintu biba birenze, nawe uzabibona aho ngura cyari kuyisera. Uzamuhagaze umupira ati uzaze nkore ku mukobwa bita Didi nyine mupira utumanye nawe. Ntabwo wari undusha amagambo chéri. Kubivuga ntabwo ari Ugasubiza amani. Yasubije nawe uwo muri yose ukayamuhereza. Wapi, niyo yaza yisize yabitereza rimwe. Humbura nawe uzabibona chéri, uzabibona. Chéri wanjye, Bazakwemeza, ni umuntu uba wifitiye chéri. Sinzi ukuntu turatwifata muhera ubwo nta nama turajya he? Mahana koko. Turabakora. Turaba Se ku kibuga baracyahajya? Aka nako si akazi dukora. Ndabona ndisubirira iwacu. Sha, ibintu by'uyu munsi nabonye ari hatari, uziko kuva mu gitondo narabona umugabo we. Akira, njye nabonye. Bibaze we gusa wamukuye, kandi njye hari umutipe twari dufitanye gahunda, ariko na nyine navuze ati reka niyizire ku gasima niho hari amafaranga, ariko nyine ndabona ari hatari. Niba ngiye kumuhamagara basi tukavugana akambwira aho ari, byanshanze nyine. Ndabona ku gasima kanya aba ari hatari, kandi njye niko bwa mbere nakora. Ndamubwira ndi nababonye benshi baha amafaranga menshi, ariko wowe wahuriye hehe? Shambabare, sinzi ukuntu byagenze, ariko nta kundi, bibaho mu buzima. Ariko sha, uzi ukuntu ka gakobwa ukuntu kamvuze we nambutse kakamvura umukobwa n'inda, ibyo biramureba se? Uzamumbwirire. Shaka kubikubwira. Nta n'isoni aba afite. Shaka kubikubwira. Okay, naribi nyine tu, reka tujye ku gasima turebe uko byifashe, tubone tubona biri gukunda nabi. Ahandi tubona ari hatari gusa, kandi ni hatari, ibintu biragoye cyane. Kandi tubona n'abakiriya bahari, twari hirya twakoreraga hari abakiriya kurusha hano. Iminota umuntu ahagarara iminota icumi umuntu atarabona umukiriya we. Njye ntabwo bigoye, amafaranga nayabonye. Wayabonye? Sibwo wabonye ahagije we? Siko ngewe iyo mutwe tuvuganye nyine ku mafaranga ibintu na senkana arayampa 70, none wewe uzi ko ufite angahe muri make? Ndumva uyafite nyine, ariko nta kundi nyine, niko biba bimeze. Ariko reka dutegereze, aracyari kare. Nanjye reka ndebe umuntu uhamagara tu, ndebe ko namusanga aho yari ari nyine. Ndabona ari hatari, ariko si izi shati ndabona za Noneho mu undi ndebe. Bashasha hano si bike byanyu bakobwa? Ni byiza. Meze neza. Si ninde wabagejeje aha ngaha? Byangiye no Uburenganzira bwo kuza hano. Kumara muceceke mumanze babwire, ahangaha kwinjira kuri iyi senta ni amafaranga 10,000. Ntabwo ari ugupfa kuza mwinjira gutyo gusa nkaho no muri toilette murakomanga we. Ntabwo Amafaranga ari se ukuza yiki? gutyo gusa. Cyane rwose. None se kuba twaje gutega abagabo ahangaha ntabwo ari ukuvuga ko ari ukuza gutyo gusa mukaza kugasiba? Muzane amafaranga. Amafaranga y'iki? Mpereza amafaranga. Ni amafaranga dufite chéri we. Urasunika wowe. Nagusunika. Amafaranga dufite, zana amafaranga, amafaranga dufite, muzane amafaranga. Gusa mwe mudusaba amafaranga muri mwa bande? Nawe si ukuvanga amafaranga ufite, nta mafaranga. Na perezida ego umva uko ngo Ndaya zidashishwa we, uziko nababwira gutegereza amafaranga. Yari amafaranga nanga. Shira hano, zana amafaranga y'iki, zana amafaranga. Aba bakobwa ko mbona bifashe gutya we? Ntabwo nzi bajya igihe abakobwa, sinzi gahunda. Ese hano icyo musorera mwebwe? Umukobwa ufite umunwa muremure cyane, kumufite iminwa miremire cyane bite? Ni byiza. Kuba waje gucuruza imbere ntabwo ari ukuvuga ngo ni ukuza Ariko ni gutyo gusa. icyaha. Kuba wagumye iwawe. Ugomba kugakoresha. Nyereza amafaranga, amafaranga y'iki, nyereza amafaranga. Iyo umukobwa yacanze ntabwo nzi. Chéri wanjye. Tubakubitira ahangaha se? Chéri, tanga amafaranga. Tubakubitira ahangaha? Ibyo bisuko hari igihe ngiye nabipfura, ibyo bisuko hari igihe Ntabwo wamuretse uri mu bigiye. Umukobwa yabigenze gutanga amafaranga. We, njye nakwemeza. Unyemeza. Ni njye. Njyewe ukuriye iyi senta ahangaha. Kuba uyikuriye no kuba dutanga ibyacu biratandukanye chérie. Mpereza amafaranga. Kandi turebe. Mpereza amafaranga ayo ufite uyampereze. Nayo nabohereza. Akira chérie. Karibu ni umwereke ku iseta akamubwira karibu ku iseta. Umva wandayo ndakwiye uzambona ku iseta. Uzambara se mbona ibiki? Uzambona. Mbona ibiki? Yendire Uzambona. Ndarenze. Anyihamagarira umuntu. Fresh, fresh wakiye. Ngiye kureba inana banze nihitemo n'iki, ndumva ntari burebe kabisa. Ngiye kureba icyana nuko mbona n'iki, mbona hari utwana tujagaraye ukuntu, ariko reka manze ndebe ko nakwirwanaho. Ndakuvugisha mu kanya bro, kwihangana biri kugira. Iki ni iki ko wallahi? Ko mbona nabi. Bro, uraje se? Kumbura mwayagaye. Oya, ntabwo ari ukuyagara amazi, uri kuwukoraho ni ikibazo. Mba mwitonde ariko mwese haba ku murongo hari Kundi ku murongo. Umurongo mite inama ndiko yahubu angalia hapo endelea hivi mwongora huu Iko. Maye kamwe n'umuzehe. Wigendere, nawe nari ngutegereje. Aha ndabona Gigi abonye we, reka nawe dutegereze, ahari turabona amahirwe. Baraza, humura wigira ibibazo. Ko mbona aka gasima kameze gutya? Mana yanjye, Ubonye perezida wawe urongera kuvuga. Bimeze ute se? Shana bigosoho cyane. Wabuze, usigaye ubaye. Ndetse ntabwo Ese kudasuzuma umubebi ntabwo umuzi? aha ngaha haza abantu. Ibi nawe ni inshuti yacu, tugiye tumusuhuza no kurwana. Ariko ndabona ukeye. Cyane. Wamubonye umwana uri Sure nyaje. Hobera ngwamo ngwamo. Bimeze ute se? Ahubwo mwebwe muzi ko njya mbaremera. Ntabwo nawe ubona akantu mana. Ntabwo nawe. Amafaranga kuri njye y'ikimani murabizi. Dukome n'akantu tujye kunywera agacupa, twabaye n'abakunzi. Nzaguha umwana mushyashya. Urabona Ku gasima. buno narimo njya hirya gato kuri banki. Niko kambasigire n'agasensa. Si wowe, ni wowe muntu wacu twizera kandi wowe twizera. Ariko urabizi igiti kimwe si ishyamba. Ugomba kuganira umwana. Umwana Nyine nkaho dutema agacupa ntaribura mujyana. Uramujyana, nta kibazo, nta kibazo. Merci nyine. Urakoze. Sawa. Shut up! Iyi sister ni Mbese iki cyana ni cyanjye ko mbona? Ego umwana simuzi pe. Sister. Ku buryo si wadusigira umukobwa. Ye. Ni nawe abirimo se? Ubwo ntabwo tuzi. Ibyo ntabwo twabimenya pe, umuntu ntabwo yamenya gahunda z'abandi. Perezida uranyanga pe. Icyana cyifuza kumajyanye uwo museke. Ubishoboka ko. Njyewe ntabwo byanifuza abana. Birimo neza. Baraciriritse. Uranabikwira. Baraciriritse, ntabwo nabifuza pe. Ntabwo warya ikigori cyumye hari umubiri. Ntabwo biba. Impossible. Komezanya n'ibyawe. Mwese nanjye. Ni ibikureba. Njyewe 50 nyine, utamaye 50 ntabwo byakunda. 50 kwa aka gasima kawe. Genda gukaraga byose. Ntabwo nayemera, ntabwo byakunda. Senke nayemera tu. Erega abanyarwanda baca umugani ngo kava kuri gusa. Urabona ndi umusore muto ku buryo amafaranga. Yewe, amafaranga ntabwo nayikosereza. Amafaranga si igihe n'uru rupangu narukugurira rubi. Ariko wamanje wanjye. Ariko uranzi banyita richman. Richman bisobanura umuherwe. Njye ntabwo nari nzi, ariko njye manza wanjye. Njyewe banza uvuge ngo uramenera nkwereke ikiri bube hano. Njye nise nkani ntibwemera kugenda tu. Ntacyo Frank ndazigura kandi Njye ntabwo byakunda. No commentaire kati ukarazamo nukora ibintu neza. Oya, njye ntabwo nayafata niba utujuje 50. Wowe gendera ku mugani ngo agato kava kwigwe. Akira amafaranga hano. Mbese ubwo aya mafaranga koko? Upfa kumenera uri tayari? Cyane hatari. Okay, yo ngwana ari kujya ureka kwiga. Si ku buryo njye ayo mafaranga yose Oya, twese. Amafaranga reka njye nayabonye, amafaranga yo nayabonye. Soma nyine. Ibyo wize, inkweto arazituha. Umva nyine, amafaranga si ikibazo. Amafaranga si ikibazo. Ngo tuhereze amafaranga yose. Umva nyine, umva tuvugane, umva. Oya, turongere azisigare. Kuko ibyo wigize usure ngaya ahantu urangiza n'indi nkweto. Umva perezida. Ndavuze ko Umva nizo muze twigendere zose. Mwanda gusa. Ariko Umva nyine. Mwarigize. Ibyo wigize kuza uga Hana yanjye. Indaya zimpoze henda telefone ya 500. Umva nyine. Hari gahunda dufitanye. Mumpe na simukadi basi. Umva, dore ngiyi fone, ariko ntabwo wayimbuka. Umva perezida. Umva nkubwire, nta gahunda nari mfitanye nawe. Indaya muve muri kumwe, si mwe. Kimwe mu mukikishije hano mbona hano. Bayi. Ariko tumukozemo akazi. Ndabikeza Imana yanjye. Nyine perezida, mwambabarire kuko njye nababwiye. Iki kigabo buriya ujya mu ndaya utazi ibyo ari Oya, mwifata ariko nkaho muze hano tutavuganye. tucyemeze wawe. Mwifata nkaho Ntabwo tutavuganye. ujya wumva. Ariko umva, njye ntabwo ushwanya uriya uranzi, njye ntabwo ushwanyuza. Kandi ikigabo cyifata Kandi nabi. ibigabo barabakura n'ibyari bisigaye mu bikuremo, nta n'ishyura. Wagira Umva, buriya hari igihe njye nakwemeza. Mureke Hari igihe kunyambika ubusa. nakwemeza, hari igihe nakwemeza njyewe uranzi njyewe. Nese uranzi. unyambika ubusa njyewe ni make. Mbabarira. Njye nakuriya yawe umunwa, hari igihe nahita nkukata njyewe. Ngo basi mureke twumvikane. Mureke twumvikane pe. Kumara ntabwo mujya murusha mundi. Jojo, nawe amafaranga yanjye ntabwo mujya ejo bundi naguhaye angahe? Ayo nayo. Uracyafite umunwa se? Uracyafite umunwa? Nyine ejo bundi naguhaye angahe? Sinzi mwe, sinzi Basi ibyanyu. nk'umupira nambare basi no. Wambaye, soka. Ni ukuri. Iyo telefone hariho na dokima z'akazi. Ni ukuri mumbabarire. Mumbabarire ni ukuri.